Tubahaye ikaze bakunzi ba Staro Technology. Uyu rero ni wa mwanya tubagezaho utuntu dutandukanye mu ikoranabuhanga. Ubu ngubu rero tukaba tugiye kubereka inzira zirindwi wakoresha ukamenya ko telefone ugiye kugura ari pirate cyangwa se ari original. Mu gihe isi ikataje mu iterambere ry'ikoranabuhanga n'itumanaho, aho n'u Rwanda rutasigaye inyuma, usanga telefone ari igikoresho kimaze gukwirakwira ahantu henshi ndetse no mu bice twita iby'icyaro. Nubwo benshi bifuza gutunga telefone nziza zizamara igihe kandi zinafite ubushobozi bwo kubafasha ibintu byinshi binyuranye, usanga bacibwa intege no kudasobanukirwa neza ibiziranga, ku buryo akenshi bisanga baguze telefone zitari original cyangwa se za pirate kandi byanabahenze. Muri iyi nkuru twabakoreye rero icyegeranyo cy'inzira zirindwi wakoresha ukamenya telefone ugiye kugura ko ari original cyangwa se ko ari pirate, ukaba wayigura cyangwa se ukaba wanayihorera, ariko ukamenya niba koko uguze telefone nzima. Kora subscribe rero, ukore share ndetse na comment, ubundi ujye ukomeza kudukurikira umenya byinshi mu ikoranabuhanga. Ikintu cya mbere rero, niba ushaka kugura telefone itari pirate, banza ushakishe amakuru ku bwoko wifuza, cyane cyane unyuze ku rubuga rw'uruganda ruyikora, maze urebe ibiyiranga birimo porogaramu yayo, ubushobozi bwayo bwo kubika, itariki yakoreweho ndetse n'ibindi bitandukanye. Itwaze ayo makuru mu gihe ugiye mu mangazini cyangwa se mu iduka ricuruza telefone. Bizagufasha kugereranya izo uhasanze na ya makuru witwaje, bityo ntaho bazahera baguha pirate. Ikintu cya kabiri, itegereze neza icyo telefone ugiye kugura ipfunyitsemo. Birashoboka ko wabona ibyo zipfunyitsemo bikozwe kimwe, bingana ndetse n'amagambo yanditseho ari amwe. Ariko niba ubona bitandukanye n'ibyo wabonye ku rubuga rw'uruganda cyangwa se ku muntu uruhagarariye, hita wisohokera kuko iyo ni pirate ikomeye. Wibaha amafaranga yawe. Ikindi gitangaje ni uko telefone za pirate ushobora gusanga zipfunyitse mu kintu kiriho amakosa y'imyandikire. Ibi nabyo niba ubibonye, menya ko iyo telefone amahirwe menshi atari original ahubwo ari pirate. Ikindi kintu cya gatatu, saba garanti kuri telefone uguze. Nubwo usanga abantu benshi batibuka gusaba garanti ndetse cyangwa se banayisaba bakaba bazi ko ari ukugira ngo bazabakorere icyo baguze mu gihe cyagize ikibazo. Nyamara umuntu wese akwiriye kwibuka ko iyi garanti inagaragaza ko umucuruzi yizeye ubuziranenge bw'icyo acuruza. Ikintu cya kane, genzura neza nimero cyangwa se ubwoko, ariyo twita model, ndetse na porogaramu biri muri telefone ugiye kugura. Uribuka ko mbere yo kuza mu iduka wabanje gushaka amakuru yizewe ku rubuga rw'uruganda ajyanye n'icyo ugiye kugura. Icyo ni cyo gihe rero cyo kuyahuza n'amakuru ari mu gatabo gaherekeza telefone, ndetse ukanareba ko byombi bihuye n'ibiri muri telefone nyirizina. Amakuru yo muri telefone, tubibutse ko wayageraho uciye muri paramètres cyangwa se settings, ukajya muri système cyangwa system ku bakoresha Icyongereza, ukajya ahari about phone. Aho uzahita ubona amakuru ajyanye na telefone yose. Niba bidahuye, wikora ikosa ryo gutanga amafaranga yawe kuri iyo telefone. Hano kuri tableau zanyu muragenda mubona ingero z'ibyo usanga bikubiye muri ayo makuru ya telefone ugiye kugura. Ikintu rero cya gatanu, genzura neza numero, ariyo IMEI number ya telefone ugiye kugura. Iyi nimero ubundi wayigereranya n'indangamuntu ya telefone, kuko buri telefone igira iyayo idashobora guhuza n'indi. Kugira ngo uyigereho rero, wakanda *#06#, ubundi ugahita uyibona. Icyo gihe ugomba guhita ureba niba nimero ubonye ihura neza n'iyanditse imbere ya batiri, ndetse rimwe na rimwe no ku cyo telefone ipfunyitsemo. Icya gatandatu, atsa telefone yawe muri mode yitwa recovery. Ubu ni uburyo bundi nabwo bwagufasha kumenya niba telefone yawe atari pirate. Iyi mode kandi wayigeramo ukandiye rimwe akabuto k'umuriro ndetse n'akagabanya volume. Aha ni igihe telefone yawe ijimije nibwo ubikora. Nubona hahise haza page idasobanutse, akenshi iri mu rurimi utamenye rujya kuba nk'Igishinwa cyangwa se izindi, uzagira amakenga. Ikintu rero dusorejeho, aricyo cya karindwi, tekereza cyane ku giciro cya telefone ugiye kugura. Akenshi abantu bakururwa n'igiciro gitoya ku bintu bagiye kugura, bigatuma bagwa mu mutego wo kugura telefone za pirate batashakaga, nyamara bakibagirwa ko akeza kigura. Banza ushyire mu gaciro kandi ugereranye amafaranga baguciye n'ayo wabonye ku rubuga rw'uruganda cyangwa se ku baruhagarariye. Wishukwa n'uko baguhaye telefone iguzwe amafaranga makeya, kuko akenshi iyo iguzwe amafaranga makeya akenshi aba ari pirate. Aha rero dusoreje iki kiganiro twabakoreye. Icyo usabwa rero, kora subscribe, ntukazajya ucikanwa n'ibiganiro byacu bijyanye n'ibintu dukenera cyane mu ikoranabuhanga rya buri munsi, ndetse ukoreshe yawe unasangiza abandi. Mwari muri kumwe nanjye Robert, naho ubutaha.